sindamuvaho waragira uti iyo mpamagaye umuntu agira uti niyo mubwiye ngo yicara agira uti we ahita yikoba na zero arongo niba ndi umuntu utegeka bikaba biraza kugenda ute ku uyu murwayi nukoresha itegeko Murwanyi we chongira nawe asubisa biroroshye kandi birashoboka umaranye igihe inzozi zo kuba umucuranzi wa piano bikemu wa Yesu yabazaniye uburyo mushobora kwiga umuziki mutiriwe muvaho muherereye upfa kuba ufite piano gusa Iyi gahunda imaze gufasha abatari bake gukabya inzozi zabo zo kuba abacuranzi. Muhamagare aho uherereye hose ku isi atangira kwigisha. Mu mezi make gusa ububaye umucuranzi wifuza kuba we. Twabonye mukozi imana bikemu munyamakuru bikemu reka tumusabe haguruke adusuze mu izina Yesu. Bikemu karibu tambuka usuze bene data mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Hari na mugenzi wanje twazanye yaza nawe akabasuhuza no muririmbye. Turishimye cyane kuba muri riteraniro no mwaka yari abiteguye. Hari umuntu uri hano usengera hano waturaritse kandi natwe tujya tubakurikira kuri televiziyo. Nagambiriye mu mutima rero kuzaza kubasura muri aya materaniro. Ndashima Imana ko mbigezeho. Uwaturaritse n'uyu nguyu Aroni. Imani bahumugisha. Imani bahumugisha cyane nitwa Bikemu wa Yesu cyangwa se bikora Imani Emmanuel. Hari umwuga witangaza makuru rya Gikristo n'ibindi mwamashoboje. Uyu nawe ni umuririmbyi reka abasuhuze. Haleluya. Haleluya. Amahoro y'Imana bane nawe. Gira mugenzi wawe ngo icyo waje kwaka Imana ikigwe mu izina rya Yesu. Murakoze nitwa Ange Nicole ndi umuhanzi ndirimba indirimbo za gospel guhimbaza Imana na no kuyiramya. Murakoze. Amen. Amen. Abakozi b'Imana Imana ibahishi. Turabakire mu izina rya nde? Ya Yesu Kristo. Aroni nawe tumusabira umugisha w'Imana. Imana imuhe iki? Namenye ikintu kijya gitangaza Imana nyiri na yigatangara. Nakimenye muri riteraniro. Imana itangazwa no kubona umutima w'umuntu yizera. Ego. Nyine biyikora ku mutima. Yesu ngo yumva amagambo y'uri amutware. Ariko muzikuru ya muntu yari lietona yari general yari umugabo w'ingabo uri abadusomeye muri Luka mwumvise icyo baro yari afite yageze naho yimena inda abwira Yesu ati nje iyo mbwiye umuntu ngo ngwino agira ute noneho niyo mubwiye ngo niyicare agira ute kandi uriya muntu yari afite n'inkota afite n'ubutware bwo kwica ariko arangije nyuma y'icyo cyubahiro cyose afite aravuga ngo ariko nkurikije wowe Kristo uko nuri general udukuriye ntibikwiye ko winjira none humva kantu nshaka ko mutahana Yesu aramubwi uwo mugabo uwo mutware w'ingabo ukomeye general lietona umugabo utegeka nawe bigakunda nukuri kose mu butware bwe no muri capacity yari afite nawe afite abantu abwira ngo we muguru sibyo bagahita ko bagira ute bamwumvira none umva ikintu yabwiye Yesu nshaka ko mumubwira muri aya materano nshaka nje kwicara yaramubwiye ngo kubera icyubahiro cyanjye gice nkurikije ukuntu uri hejuru kunsumbuka butabasha kwinjira
ndakwinginze kuri iyi nshuro wowe nsanzwe nkwizera koresha itegeko Oh my God koresha kuko yarazi ko ni Imana ivuga bikaba yategeka icyo yari yaragisomye ntiyirebeye mu mateka umva logique yashizemo yaravuze ngo niba ndi kapiteni nkaba ndi umugabo w'ingabo ntegeka abasirikari bakanyumvira uwambwiye ngo genda akagenda uwambwiye ngo yicara akicara niba ntegeka bigakunde wowe utegetse ku buzima bw'uyu murwayi byagenda ute aramusaba ngo koresha itegeko ndashaka kwinginga imana muri riteranirize gukoresha itegeko nukuri kose umva pastor niyirirwa irusha marayika niyirirwa yohereza Gaburiyeli ubundi hari rimwe na rimwe hari urugamba bisaba ko imana yiyizira murabyumvise hari urugamba turwana mu buzima bigasaba kwigira ute ikavuga ngo kuri iyi nshuro Gaburiyeli ntiyabishobora ndigira cyo icyampa imana yiyizire ikavuga ngo ndiki rayo tugiye kwinginga imana muri aya materaniro y'uyu munsi kuko twamaze kumenya ko twayigiriye umugisha ikoresha itegeko gusa oh harukuntu bikora iyo utegetse bigatunga haleluya ndakwiringiye Yesu nizeye ijambo ryawe haleluya kuko iyo uvuze rimwe gusa Oh, biratungana, biratungana yo, biratungana. Uvuga ngo hari ukuntu bikora maze bigakunda. Come on, hari ukuntu bikora. Iyo utegetse. Harukuntu bikora harukuntu bikora oh iyo utegetse biratungana oh my God hoya uyu mutware sindamuvaho waragira uti iyo mpamagaye umuntu agira uti niyo mubwiye ngo yicara agira uti we ahita yikuba na zero arongo niba ndi umuntu utegeka bikaba biraza kugenda ute ku uyu murwayi ntukoresha itegeko Murwanyi we chongira nawe asubisa yitonza hallelujah iruru gamba ruzashira guma mu umva umva ntabwo bibiliya yigeze idusaba ko tuzivamo nuko gira hari abantu bajya bigisha ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bakabudiriwa bagashyiramo ibintu bimeze nk'ibishaka kubembereza abantu ntibavuga ijambo ry'Imana uko rikwiye kuvugwa Yesu yemera ko tuzivamo ntabwo Yesu yigeze yemera ko tutazahura n'ibibazo nibyo bintu kuri we birabishye cyakora yatwemereye umutuzo mu bibazo umenye ibyo bimenye
noneho arije ziba nyinshi mu mutwe ntajya nibaza ntangirire kuyihe ubundi kumva hari indi ihisi zivuga ngo ngahumurizwa no kumenya you call that to God ukaburiri nyomi azanyumvira nanje noneho mu minota nsigaranye hari abantu bansabye ngo mbaririmbire ku makorasi ya kera mujyamo yareba ninde ugira mu makorasi ya kera ah muri benshi cyane Yesu aho umugisha reka nsabe Aroni na Nicole w'umuririmbyi n'umuntu hari umuntu ufite ipendo hano tugiye gukorera Imana akantu akakanya ku buryo Imana idatuma marayika yiyizira ubu nicyo tugiye gukora muri iyi minota turashaka ko yiyizira cyangwa ikoresha iki ikoresha itegeko none ubu wese uko aza gufashwa yitwara uko ashaka nta tegeko rihari rwose nushaka uhaguruke nushaka wicare nushaka ubyine ukuza gufashwa witwara uko ushaka rwose nta kibazo gihari Thank you.
Yo kwinjira urubwo buruciro
muramenye kugira ngo hatagira uwo muri twe wasana wa tarishikira nuko rero ubwisezerano turifite ryo kwinjira mu ruhukiro muramenye kugira ngo hatagira uwo muri twe wasana atarishikira makuru turabana b'imana uko tuzamera ntikurerekanwa icyakora icyo tuzi neza yesu niyerekanwa tuzi bakurwa bakungu turabana b'imana uko tuzamera ntikure itakora itakora icyo tuzi neza yesu niyerekanwa tuzasa nawe mana ishimwe shimiye imana mutima nitwa Aaron Pfukamusenge navutse dusenga mpamvu banyise Pfukamusenge yakuri imindirimbo yitwa gusenga nyumwete gusenga usenyi bihome gusenga gukingura juru gusenga nintwari kumiye hiyo gusenga nyumwete kandi gusenga gusenyi bihome gusenga gukingura juru gusenga nintwari kumiye hiyo usenga nyumwete gusenga gusenya ibihome gusenga nanone gukingura ijuru ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana oya ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga ndetse yemwe ndetse n'umwana muto uzi neza uzi gusenga imana oya ntabwo azagira ubwoba ntabwo azagira ubwoba ahubwo azafashwa no gusenga Ashera n'abahanuzi ba Bali
barasenga ngoba yari zabo zibasubize biyiriza umunsi wose bikebesha amabuye ariko bayari yabo nazo ntizabashubije ashera n'abanuzi ba bayari barasenga ngoba yari zabo zibasubize biyiriza umunsi wose bikebesha amabuye bayari zabo n'ukuri ntizabashubije Eliya arahaguruka asenga Imana agira ati uyu munsi wa none tubirisha umuriro umuriro uramanuka kuko bari cyo gitambo bagarukira Uwiteka ni kubwo gusenga ashera n'abahanuzi ba bari bose barasenga ngo bayari zabo zibasubize biyiriza umunsi bikebesha amabuye ariko bayari zabo n'ukuri ntizabasubije Eliya arahaguruka uyu munsi wa none tubirisha umuriro umuriro uramanuka uko ngo nicyo gitambo bagarukira Uwiteka ni kubwa isengesho ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana hoya yemwe ntabwo azagira ubwoba ahubwo azafashwa no gusenga ndetse n'umwana muto ya ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi nitwibagirwe yuko tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku mana ta zamu yibendera namamaza gukomera kwe zamu yibendera namamaza ineza ye zamu yibendera namamaza gukomera kwe zamu yibendera namamaza ineza ye zamu yibendera namamaza gukomera kwe zamu yibendera namamaza ineza ye inama mwijuru iraterana basaku wacungu n'umuntu baramubura mubakomeye bo mu isi no mu ijoro yarabuze intare yo mu muryango wa Yuda gishyitsi cya Dawidi Yesu Kristo mwana w'Imana araseruka intare yo mu muryango wa Yuda gishyitsi cya Dawidi Yesu Kristo mwana w'Imana araseruka yikoreye umusaraba uremereye cyane kugeza ubwawe ugeze se igorogota ikoreye umusaraba uremereye cyane kugeza ubwawe ugezeze inyabihanga bawumubambaho bamwambika ikamba ry'amahwa bamutera icumu mu rubavu kugira ngo aducungure bawumubambaho bamwambika ikamba ry'amahwa bamutera icumu mu rubavu kugira ngo aducungure zamu yibendera
kwamamaza gukomera kwe tuzamuye amabendera yacu nzamu yibendera kwamamaza hine ho zamuye ibendera nzamu yibendera kwamamaza gukomera kwe zamuye ibendera nzamu yibendera kwami wacu kwamamaza hine Abandi tina mafarisayo bari baziko ibye birangiye umunsi wa mbere wa kabiri ubona ni bamurangije ariko umunsi wa gatatu yo Yesu yarasutse azukana imfunguzo zibiturubya bera Abandi tina mafarisayo bari baziko ibye birangiye umunsi wa mbere wa kabiri baziko bamurangije ariko umunsi wa gatatu yo Yesu yarazutse azukana n'imfunguzo zibituro byabera mumfashe tumwamamaze mumfashe tumushime mumfashe tumusigize Yesu akwicubahiro mumfashe tumwamamaze mumfashe tumushime mumfashe tumusigize Yesu akwicubahiro ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro we Yesu wenyine ukwiriye icubahiro ntagurutaro akwiriye icubahiro we Yesu wenyine ukwiriye icubahiro mwami w'abami ngoma izamaho zahora witeka we ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro ni Yesu wenyine ushimwa hibazwa mwami urabikwiriye ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro oh ni Yesu ugira uko bigenza bikamera akwiriye gushimwa ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro ni Yesu utuma tubyuka duhumeka akwiriye gutambirwa ni Yesu wenyine ukwiriye icubahiro Hallelujah, hallelujah.